Bakristo bavandimwe, Kristo yeza kuzwe. Twatangiye icyumweru cyo gusengera umwe bw'abakristo mu Rwanda. Mu ibaruwa ye, Antoni Kardinali Kambanda, umwepiskopi wa Arikidiyosezi ya Kigali, akaba n'umuvugizi w'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda, arasaba amatorero na Kiliziya Gatolika gutegura icyo cyumweru aho bayobora. Ubusanzwe muri icyo cyumweru mu turere tw'igihugu cyacu, amatorero ya Gikristu na Kiliziya Gatolika twahuriraga hamwe buri munsi w'icyo cyumweru, tugasengera ibyifuzo bitandukanye, tuyobowe n'intego yo mu ijambo ry'Imana itoranywa buri mwaka. Icyakora muri uyu mwaka, kubera icyorezo cya COVID-19 kigihari, Antoni Kardinali Kambanda arasaba ko hazakoreshwa uburyo bw'ikoranabuhanga n'isakazabutumwa rinyuranye, hanyuma mu makoraniro ya buri torero na kiliziya hakazatangirwamo inyigisho zivuga ku bumwe bw'abakristo, hifashishijwe insanganyamatsiko y'uyu mwaka ariyo twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none twari tuje kumuramya. Tubisanga mu Ivanjili ya Yohani, umutwe wa kabiri, umurongo wa kabiri. Icyo cyumweru gitegurwa ku bufatanye bw'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda n'amatorero na kiliziya biwugize. Icyakora buri torero na kiliziya rikomeza gukoresha liturijiya yaryo mu buryo bwo gutanga ubwo butumwa. Itsinda mpuzamahanga ryagenwe ku bufatanye bw'inama ifasha Papa guteza imbere ubumwe bw'abemera Kristu n'iyo komisiyo ishinzwe kwemera n'inzego ziyigize y'inama mpuzamatorero ku isi, ngo ritegura agatabo k'amasengesho yo gusabira ubumwe bw'abemera Kristo muri uyu mwaka, ntiryashoboye guhura imbona nkubone kubera icyorezo kiriho, bityo byabaye ngombwa kubikora hifashishijwe ikoranabuhanga. Muri uyu mwaka, inama mpuzamatorero ku isi yari yarasabye inama y'amatorero yo mu burasirazuba bwo hagati, ifite icyicaro i Beirute muri Libani, guhitamo insanganyamatsiko no gutegura agatabo k'amasengesho y'icyumweru cyo gusabira ubumwe bw'abemera Kristo, mu mwaka wa 2022. Bahisemo rero insanganyamatsiko igira iti: twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none twari tuje kumuramya. Reka tuzirikane ku musogongero w'iyo nsanganyamatsiko. Twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none twari tuje kumuramya. Tubisanga mu Ivanjili ya Matayo, umutwe wa kabiri, umurongo wa kabiri. Dukurikije inkuru nziza yanditswe na Matayo, umutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugeza ku wa 12, inyenyeri igaragara mu kirere cy'Ubuyuda yerekana ikimenyetso cy'amizero cyategerejwe kuva kera, kiyobora abahanga mu by'inyenyeri ndetse n'abatuye isi bose, kibaganishaho umwami nyawe n'umukiza yigaragarije. Iyi nyenyeri ni impano yerekana ko Imana yuje urukundo ituye mu bantu. Kuri bariya abahanga mu by'inyenyeri yari ikimenyetso cy'uko havutse umwami. Kubw'imirasire yayo iganisha ikiremwa muntu ku rumuri rwinshi ari rwo Yezu. We rumuri rushya rumurikira buri muntu wese kandi rutuyobora mu ikuzo rya Data no mu bwiza bw'urumuri rwe. Yezu ni urumuri rwinjiye mu mwijima wacu igihe abyawe na Bikira Mariya ku bwa Mwuka Muziranenge akaba umuntu. Yezu ni urumuri rwahuranyije umwijima wari ubundi ku isi igihe ku bwacu no ku gakiza kacu yihinduye ubusa maze yumvira kugeza gupfa. Yabikoze kugira ngo amurikire inzira yacu igana kwa Data, kugira ngo tumenye Data kandi tumenye urukundo dukunda. We watanze umwana we w'ikinege ku bwacu kugira ngo umwizera wese adapfa burundu ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aba bahanga batatu babonye inyenyeri maze barayikurikira.
Inyenyeri yagaragaye ubwo umwana w'Imana yavukaga mu gihe gikwiye, irateguza igikorwa cy'agatangaza cy'Imana cyari gitegerejwe igihe kirekire, gitangiriye mu iyobera ryo kwigira umuntu. Aba bahanga baduhishurira ubumwe bw'amahanga yose bwifuzwa n'Imana. Bakora urugendo bava mu bihugu bya kure kandi bahagarariye imico itandukanye, nyamara bayobowe n'inzara imwe yo kubona no kumenya umwami umaze iminsi mike avutse. Nuko binjira mu kirari Betelehemu kugira ngo bamuramye kandi banamuhe impano zabo. Uyu munsi ku buryo butigeze bubaho, uburasirazuba bwo hagati bukeneye urumuri rwo mu ijuru kugira ngo ruherekeze abaturage barwo. Inyenyeri ya Betelehemu ni ikimenyetso cyerekana ko Imana igendana n'abantu bayo, ikumva ububabare bwabo, ikumva gutaka kwabo, ikabereka impuhwe zayo. Iraduhumuriza ko nubwo ibintu bigenda bihinduka ndetse hakaba hashobora kubaho n'ibiza biteye ubwoba, ubudahemuka bw'Imana buhoraho. Agenda iruhande rw'umuryango we kandi akawugarura mu nzira nziza iyo wazimiye cyangwa uri mu kaga. Urugendo rwo kwizera ni uku kugendana n'Imana ihoraho, ireba ubwoko bwayo kandi ikatuyobora mu nzira zigoye z'amateka n'ubuzima. Ku bijyanye n'iki cyumweru cy'amasengesho, abakristo bo mu burasirazuba bwo hagati bahisemo insanganyamatsiko y'inyenyeri yaturutse mu burasirazuba kubera impamvu nyinshi. Ku bakristo bo mu burasirazuba, umunsi mukuru wa kera cyane kandi ukomeye ni ukwigaragaza kwa Nyagasani, igihe agakiza k'Imana kigaragarije amahanga muri Betelehemu no muri Yorudani. Uku kwibanda ku kwigaragaza mu buryo bumwe ni ubutunzi abakristo bo mu burasirazuba bwo hagati bashobora gusangiza abavandimwe babo ku isi yose. Inyenyeri iyobora abahanga mu by'inyenyeri mu midugaruro ya Yeruzalemu, aho Herode ategura umugambi wo kwica inzirakarengane. Na n'ubu no mu bice bitandukanye by'isi, inzirakarengane zikorerwa urugomo n'iterabwoba, ndetse imiryango ikiri mito ihunga abanyagitugu nka Herodi. Mu bihe nk'ibyo, abantu bashaka ikimenyetso cyerekana ko Imana iri kumwe nabo. Bashakisha umwami wavutse, umwami w'umutuzo, amahoro n'urukundo. Inshingano y'itorero ni ukuba inyenyeri imurikira inzira igana kuri Kristo, ari we rumuri rw'amahanga. Mu kuba inyenyeri nk'iyi, itorero rihinduka ikimenyetso cy'ibyiringiro mu isi y'ibibazo, ndetse n'ikimenyetso cy'uko Imana iri kumwe n'abantu bayo, ikabaherekeza mu bibazo by'ubuzima. Mu magambo no mu bikorwa, abakristo bahamagariwe kumurikira inzira kugira ngo Kristo yongere yihishurirwe amahanga. Ariko amacakubiri hagati yacu agabanya urumuri rw'ubuhamya bwa Kristo, agatera umwijima mu nzira, bikabuza abandi kubona inzira ibaganisha kuri Kristo. Ku rundi ruhande, abakristo bishyize hamwe mu kuramya Kristo no gufungura ubutunzi bwabo mu guhana impano, bihinduka ikimenyetso cy'ubumwe Imana yifuza ku byaremwe byose. Abakristo bo mu burasirazuba bwo hagati bishimiye gutanga aya masomo y'icyumweru cy'amasengesho yo gusabira ubumwe bw'abemera Kristo, bazi ko isi isangiye nabo byinshi mu mibabaro n'ingorane, kandi yifuza urumuri rumurikira inzira igana ku Mukiza ushobora gutsinda umwijima. Icyorezo cya COVID-19 ku isi, ikibazo cy'ubukungu cyakurikiyeho, ndetse no kunanirwa kw'inzego za politiki, ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage mu kurinda abanyantege nke n'abatishoboye, byagaragaje ku isi yose ikeneye urumuri rumurikira mu mwijima. Inyenyeri yamurikiye iburasirazuba iracyaturarikira kujya mu kiraro aho Kristo yavukiye. Iratwerekeza aho Mwuka w'Imana atuye kandi akorera. Iratwerekeza ku kuri kw'abatisimu yacu no guhinduka kwacu.
nyuma yo guhura n'umukiza no kumuramiriza hamwe, b'abahanga mu by'inyenyeri basubiye mu bihugu byabo banyuze indi nzira kuko bari babiburiwe mu nzozi. Mu buryo nk'ubwo, gusangira isengesho kwacu bigomba kudutera imbaraga zo gusubira mu buzima bwacu, amatorero yacu ndetse n'isi tunyuze mu yindi nzira. Kunyura mu nzira nshya bivuze kwihana no kwivugurura mu buzima bwacu bwite, mu matorero yacu no mu miryango yacu. Gukorera ubutumwa bwiza muri iki gihe bisaba ubwitange mu kurengera icyubahiro cya muntu, cyane cyane abakene, abanyantege nke ndetse n'abasigajwe inyuma. Bisaba amatorero gukorera mu mucyo no kuba azi ibyo akora mu mibanire yayo n'isi ndetse no hagati yayo ubwayo. Ibi bivuze ko gutabara abababaye, kubavana mu kababaro no kubaka umuryango utabera kandi w'inyangamugayo, bisaba ubufatanye hagati y'amatorero. Amatorero ahamagarirwa gukorera hamwe kugira ngo urubyiruko rushobore kubaka ejo hazaza Imana yifuza, ejo hazaza abantu bose bashobora kubona ubuzima, amahoro, ubutabera n'urukundo. Ku matorero, iyi nzira nshya ni iy'ubumwe bugaragara tugomba gushakana ubwitange n'umurava n'ubutwari kugira ngo umunsi ku wundi Imana ibe byose muri bose. Turashimira tubikuye ku mutima kandi dusenga Imana kugira ngo ubumwe bugari hagati y'abakristo bo mu burasirazuba bwo hagati n'abo ku isi hose bugire uruhare mu gutuma abagabo n'abagore bose bo mu bihe byacu ndetse n'abo mu bihe bizaza babaho mu buzima bukwiye muntu tabera kandi bw'amahoro. Bakristo bavandimwe, amasomo ya Bibiliya yateguwe muri iki cyumweru yateguwe hifashishijwe Bibiliya ijambo ry'Imana. Amasomo ateguwe kuri uyu munsi wa mbere, isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya, umutwe wa kane, umurongo wa mbere kugeza ku wa karindwi. Zaburi ni 139, umurongo wa mbere kugeza ku wa cumi. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya kabiri Pawulo Mutagatifu yandikiye Timote, umutwe wa mbere, umurongo wa karindwi kugeza ku wa cumi. Naho Ivanjiri ni ya Yohani, umutwe wa 16, umurongo wa karindwi kugeza ku wa 14. Yari Padri Providence Dukomeze, Padri mukuru wa paruwasi ya Kanaba. Mugire umunsi mwiza. Saveriwe Saveri mutuye Kanaba, komera Kanaba. Ziori wawe udusabire mutagatifu.